abantu benshi batinya kubera yuko batekereza ibintu byose bizaba biri ku mutwe wanjye, ibintu byose ninjye nzabikora. Good morning my people, mumeze mute cyangwa se umugoroba mwiza niba amasaha yageze yo kuryama. So uyu munsi rero ndashaka kugira ngo mbanze nsuhuze umuntu witwa Agnes Kaneza. Ndagusuje cyane nkwifuriza ibihe byiza kandi nizera yuko umeze neza cyane. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo nganirize umuntu wese ufite ikintu cy'ubwoba cyo kuba yagira ubwoba bwo gushaka. Ni ibintu akenshi usanga yuko abantu benshi batinya bakumva yuko ni akazi gakomeye abantu baba bagiyemo ya. Ariko ibintu nakubwira, urushako ntabwo ari ikintu giteye ubwoba iyo washishoje neza ukareba umuntu mugiye kubana nawe. So akenshi mbahereza ibimenyetso bitandukanye, ibimenyetso bishobora gutuma umenya by'ukuri niba uwo muntu agukunda cyangwa se niba agukinisha. So ibimenyetso biri aho ngaho ni byinshi cyane ndabitanga. So uyu munsi rero ndashaka kugira ngo nibande ku bantu batinya gushaka bitewe nuko maybe batekereza yuko imyaka yarenze, batekereza yuko ibintu ntibazabishobora, ubuzima buzabagora, benshi bagatinya responsibility. Ndashaka kugira ngo mbahereze inama ishobora kuba yagufasha cyane mu gutuma mu by'ukuri iki kintu kikuva mu maso cyangwa se iki kintu gitinyuka. Urushako ntago rukomeye, ntago ari ibintu muri makeya wavuga ngo bizagufatira igihe cyangwa se bizaguteshereza umwanya. No, ikintu cya mbere ni uguhitamo umuntu wizeye, umuntu muri makeya uzi neza yuko mugiye gukorana nka team. Ibi byose ubirebera hehe? Ibi byose ubibonera mu gihe murimo muradatinga, urimo uramureba uburyo uburyo yitwararika muri wowe, niba ari wa muntu gusapotinga, niba ari wa muntu ushaka kugira ngo mugere ku kintu byihuse, atari wa muntu gusa uri aho ngaho wicaye ameze nk'umwana w'inyoni, baba basamye gushyira mu kanwa. Umuntu nk'uwo ntabwo wamuwestingaho time cyane. So ikintu waba ukeneye gusa ni ukureba umuntu gusapotinga mu bintu byose. So nta mpamvu yo kugira ngo utinye.